Ishimwe Entertainment TV. We focus on your wishes. All trends here. Subscribe. Abahanzi nyarwanda ku rundi rwego, iyo urebye performance statistique cyangwa se uburyo ibihangano by'abanyarwanda ku mbuga zabo zishyirwaho amashusho n'indirimbo zabo, usanga hari urundi rwego bagezeho bitandukanye n'uko byahoze. Kanda subscribe na like mbere yo gukomeza kureba video yacu, ni iby'agaciro cyane. Kuri ubu ntibikiri bigoye cyane kuba umunyarwanda yabona abarebye indirimbo ye bangana na miliyoni mu gihe kitarenze icyumweru. Ni ibintu bisigaye bitagoye cyane. Ibi bisobanuye byinshi. Reka tubanze turebe bamwe mu bahanzi bitwaye neza mu kurebwa na benshi ku bihangano byabo mu minsi mike cyane ishize. Hari indirimbo y'umuhanzi Israel Mbonyi yitwa Nitaamini, indirimbo yakoze mu rurimi rw'Igiswahili, indirimbo yakunzwe cyane dore ko mu minsi itarenze 5 yari imaze kuzuza abayirebye miliyoni cyangwa se views. Indirimbo ikunzwe cyane, indirimbo ikunzwe cyane. Nanone uyu muhanzi nkwibutse ko afite igitaramo mu minsi iri imbere azakorera muri BK Arena. Yes, reka turebe n'indi ndirimbo, ni iy'umuhanzi Shaffy, tumuzi mu ndirimbo Akabanga. Uyu yahoze no muri label y'umuhanzi The Ben cyangwa se Tiger B, nawe ufite inkuru nyinshi cyane. Yes, tuzazibagezaho mu minsi iraza. Indirimbo yiswe Bana, yayikoranye n'umuhanzi Chriss Eazy, uyu nawe ukorera umuziki we muri label ya Giti Business Group. Yes, indirimbo nayo yarebwe n'abantu barenga miliyoni kugeza ubu, gusa yujuje miliyoni mu minsi itageze mu byumweru 2. Yes, mu minsi itageze mu minsi 15. Urumva ni ibintu by'agaciro cyane. Nanone nkwibutsa ko uyu muhanzi Chriss Eazy afite collabo nyinshi cyane, ariko nanone indirimbo ze nyinshi zigira uburyo zirebwa cyangwa se afite abantu bamukunda cyane, afite public audience nini cyane hanze aha. Reka turebe indi ndirimbo ya gatatu, niyo umuhanzi Danny Nanone yiswe Confirm. Nanone nawe utangiye gukurura abantu cyane, dore ko nta ndirimbo kuva yava mu byo yari arimo, ubu indirimbo zose yakoze, indirimbo ebyiri zikurikirana, nta n'imwe itaruje miliyoni, dore ko indirimbo yabanjirije Confirm ubu yujuje miliyoni zirenga 3 z'abayirebye ku rubuga rwa YouTube. Reka turebe indi ndirimbo yitwa Bruce Melodie cyangwa se Itaha Iwacu, ari kumwe n'umuhanzi Shaggy, bakoranye indirimbo remix y'indirimbo Funga Macho bayise When She's Around. Iyi ndirimbo nayo yujuje miliyoni mu gihe cy'iminsi mike cyane, wayireba ku rubuga rwa YouTube. Reka turebe indi ndirimbo nanone, huh? It's amazing, it's amazing, it's a good thing. Ni umuhanzi Butera Knowless, umuhanzikazi ukorera umuziki we muri label ya Kina Music, ari n'iy'umugabo we Ishimwe Clement. Bafitanye abana, ndakeka umwana witwa Inzora muramuzi. Ari kumwe n'umuhanzi Yverry, nawe bari kumwe muri label ya Kina Music, indirimbo bayise Njyenyine. Indirimbo yarebwe n'abarenze miliyoni mu gihe gito cyane, dore ko ubu imaze igihe cy'ukwezi igiye hanze, ariko yarakunzwe cyane cyane. Reka turebe indi ndirimbo tutasiga. Hari indirimbo yiswe Mama Road, indirimbo yakunzwe cyane, iri gucurangwa cyane mu ma club, mu bigo n'ahandi hagiye hatandukanye. Niyo muhanzi Calvin Mbanda, uyu mutipe ni uw'i Musanze, ari kumwe n'umuhanzi ufite amateka akomeye cyane yitwa Kenny Sol, waba ugiye akorana indirimbo zitandukanye n'umuhanzi Bruce Melodie twagarutseho hejuru, ndetse n'undi muhanzi ku rwego mpuzamahanga yitwa Harmonize, uyu wahoze muri Wasafi Records, afite label ye yitwa Konde Gang. Yes, indirimbo yiswe Mama Road nayo imaze kugira abayirebye, dore ko yarengeje miliyoni igeze aho igiriye hanze. Saba gusa, ariko twifashishije ingero za hafi cyane nk'ikimenyetso cy'iterambere ry'umuziki nyarwanda. Twifashishije nanone YouTube, urubuga rwa YouTube, kuko ari rwo rushyirwaho ibihangano byinshi, nanone rusurwa n'abantu. Rukoreshwa n'abantu benshi ugereranyije n'izindi mbuga zikoreshwa hanze aha cyangwa se ku isi. Niba ukunda cyangwa se ushyigikiye ko umuziki nyarwanda ugira aho ugera, reba ibihangano by'Abanyarwanda. Ni inkunga ikomeye, twiteze imbere cyangwa se tugire aho tugeza umuziki wacu. Nanone ntugende udakanda subscribe, like na comment. Biba byiza iyo ukoze na partage cyangwa se share kuri iyi video y'inkuru yacu. Yes, reka twizere ko muyireba muri benshi, kandi ni iby'agaciro kuba mubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi. Guys, ndabashimiye cyane, kandi ni iby'agaciro kubana natwe mu biganiro byacu tubagezaho. Njye ndi Olivier Official nk'ibisanzwe. Kuri Instagram cyangwa se IG nitwa Ishimwe 250 Official. Yes, jyaho udukurikire, turabakunda cyane. God bless. Ishimwe Entertainment TV. We focus on your wishes. All trends here. Subscribe.